udasenze no gupfa wapfa utegera imana muri iki gihe ndabeshya muyobozi nimusenge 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 ariko haleluya iyo wakurikiye yesu ukamuhangaho amaso nagagukurira amaho nimutizera yesu muri iki gihe reka neno nkavuge neza nimutizera yesu muri iki gihe no gupfa murapfa ahandi hantu hagukiza biramvuna bimvunye umwe twabatirijwe hamwe harambwira ati sharira kugira ngo tukire izina ry'Imana njya gukora akazi ko mu rugo ndagenda ndihangana nyine umva umuntu uvuye mu gisuderi ajye gukora akazi ko mu rugo umuntu babye byoroshye akagakiza nta mikino karimo naho arwari imvunja matambika ibirenge bakajya birwa bandirimba ngo mavunja avuna ibikwasi inzembe zigataraka banyise n'ibindi bizina nashaka kuvugira ndibuka bampandura bahereye kwihwa iwariranirana bajya kurushinge urushinge biranga bajya kugikwasi bahanduza igikwasi mana we bahanduza igikwasi kikagorama bajya kuruhindu barahandura nabwo biranga umusumwe zizeze kunyica ama imvura yari yaguye intoki zarushye ko nazo zazifite imvunja nkajya nshakisha kanonko nakwishimisha na akonkoze kose kakakubere iwacu ari igitaka kinombe akonkoze kose kagahita gasaya ndishima biranga none cari se wadata we tubatse urugo banseka bavatura urugo ruzamara kabiri wowe byashoboka bite muri rwana bibiliya n'igitabo cy'indirimbo ngiyo mu misozi ngiyo mu mashyamba ngiyo mu nsengero naho ndi gukurikirana umuhamagaro w'Imana niya gusenga Imana ikambyira ati mwana wanjye Kiza kira dutegereje mijuru Kizi cyarwamo n'abatowe na Yesu Maze gukizwa rero Baba Suderi kubera inyungu bambonagamo baranyirukana Avuga ati genda ujye mu bapene bazagutunge bazakubesheho kubera ko sindi bwongere kwikorera ibyibano nakijijwe Nagize umugisha nyirizwa hano ari umwuka w'uburondozi. Iyo wakoraga icyaha gito gusa, winjiraga mu cyumba witaba kurondora, umwuka w'Imana ahita kurondora. Ngena nakizwa gutanga chance cyari icyaha. Kuko ngiye byari byarankukiyemo, nirwaga ndi muri mwana jomba hose. Mwana jomba hose. Nari mwana jombaho. Nta muntu asuhuzaga n'abanje kumuhereza chance cyangwa agahanga. Murabizi yansuzanya agahanga. Murayibuka abasore barayumva hari kuranya go guhobera umuntu sankuza gatoya ntacyo muvuge ngamina ariko turi mu ijambo ry'Imana hari kuranya go guhobera umuntu ukagira gutyo wamara kumubura gatumereza iki agahanga nise kurume Yesu agira neza Yesu aduha gakiza haleluya dero ubwo buzima baranyirukana banyirukane nabageramo kugira ngo banyumve ahubwo bakangerageza bagafata rimwe bajyaga bafata abagete za kwa kuntu duce tw'abagete bakanjomba ngo bari kumva amaraso nkande nka Yesu ubwo nkavana ho kugira ngo nirwe ndwana namwe narakijijwe mwongera nk'imanukira nkigira mu rusengero seje hajya hehe seje mbone inzara itangiye kumfata yangiza nyina katugabanya twari abasore benshi naho agafaye kajya turirimbira fati ibijumba guhaye ngo biguheshi nkamaza se indirimbo iri kuturirimbira ni irashaka kuvuga iki ngo fati ibijumba guhaye ngo biguheshi umuntu arumenyere kwitunga rero nkumva ibyo ntago ndimo mbyumva biramvuna bimvunye umwe twabatirijwe hamwe harambwira ati sharira kugira ngo tukire izina ry'Imana njya gukora akazi ko mu rugo ndagenda ndihangana nyine umva umuntu uvuye mu gisuderi ajye gukora akazi ko mu rugo umuntu babye byoroshye akagakiza nta mikino karimo mbwira mugenzi ngo akagakiza nta mikino karimo nta mikino iba mu gakiza Yesu yaravuze aravuga ngo umuntu ushaka kunkorera abanze yiyange yikorera umusaraba we narangiza agira gute ankurikire
Haravango mudakwire kwiyanga kubwanje ngo ngo nakwire kuba uwanje bivuze ngo gukurikira Yesu no kubanza ukiyanga ukikorera umusaraba wawe niyo mpamvu uri kwita bigasanga abantu biki gihe babaye abanyantege nke kandi bari kwitwa izina murokore ariko wari ugasanga izina ari kwitwa ntari merita ntambaraga z'uburokore afite naho yanze kwiyanga ngo yikorere umusaraba wawe nareme nikora umusaraba wanje ariko se muntu ari cyo bintwaye mumereye se cyubahiro kwikora umusarange binkuremo kubyara mfite abana bane mumvugire ngamina umugore wanjye ararya arasa neza bana banjye bane barasa neza iyo tugenda nubira ngo sabanje kubera iki iyo wikoreye umusara ubu harimo ubita gitifu muri karitse bamubatije gitifu kora ko ari byibuhi afite amatama nanjye nibaza ahubwo ahantu mu byuho yawukuye ariko nanjye ndaje mbyibuhe iyo wiyumeye kwikora umusaraba Yesu akugirira neza mutere haleluya abo turi kumwe shade avargade boniface ma Mani shimwe. Kugira ngo nihute. Bose rimwe nyina agenda mukorera. Cyakora nashimye Imana ubu bose wanje nawe turimo turakorana muri Imana seje. Ariko mwavuze ngame. Ndumuyobozi icyumba nabaka umudiyakoni. Seje. Gusumva cyo atari gitangaza. Ubu ntebe naho ikiza ubu nta ubu ntiyabasha kunkoresha. Wa mateka rukuntu Yesu yagiye yahindura. Tashimira Yesu rika Yesu twamuhanza amaso ari ukuntu abigenza mwira mugenze ngo ahanze amaso Yesu ari ukuntu abigenza ari ukuntu abigenza mumvugira ngamina ariko n'uyu munsi ari ukuntu agiye kubigenza akantu ushaka kubabwira ahanga umunsi umwe nararangaye sinahanga amaso databuje yakoraga iriya za nyamata ndarangara arangije agenda nta posho ansigiye Nkori kosa cyo kudahanga amaso nde databuje impamvu wone ibintu byanze nukudahanza amaso shobuje nukudahanza amaso shobuja shobuja wawe ninde ariko nimba muhanga ariko mwavuze ngamina iyo wa muhanza amaso byanga bikunda hari ukuntu abigenza rimwe araza arataha ari sambiri yicara ku meza nkuko yarasanzwe amenyereye yicaye ku meza haramba ati sharire amafunguro ari he Ndi bose nawe urabizi ko ntacyo wansigiye. Kuko bose ntubizi ko ntacyo wansigiye. Arambaza ngo nagiye ureba hehe. Ikibazo ubwo ni cyande? Kumutansubiza. Ikibazo ni cyande babyeyi. Ikibazo ni cyange utahanza amaso databuja. Ndangije ndamwaragurika kubera ko yagiye ndeba. Twari turi kumwe mu gipangwa soka mureba kinguri umuryango mureba. Kandi umutima wanjye urabitekereje. Kwagiye ntacyo agize gute ansigiye ambaje ata amafunguro arembura icyo mvuga narangaye sinahanze amaso databuja nukureba Kristo benshi bamera iyo batahanze amaso Yesu birabacanga birabayobera babura icyo kuvuga babura icyo gukora mwira mugenze ngo uhanga amaso Yesu nimba ushaka igisubizo iga guhanga amaso umwami wacu Yesu Birava ngo namwiringiye uzakorwa n'iki n'isoni ntanu wamukoreye uzikora iki amaboko mukomera amashi upfa kuba umuhanze w'iki amaso ndashaka kuvugana n'abantu bahanze amaso Yesu Haleluya Haleluya Murumva nari umugaragu uwo mugabo uwo bosi wanjye nari umugaragu sibiranye tubye nk'uko amaso y'abagaragu Bahanga ukuboko kwande kwa shebuja. Bivuze ngo nanjye nari umugaragu. Ariko ndarangara sinahanga amaso databuja. Ndangije uwo munsi narabwiriwe na bosi ndabumuraza. Kubera ko ntamuhanzeho iki amaso. None nudahanga amaso Yesu numvise ni zitazagukora. Urumva zitazagukora. Wiringiye harya abandi. Wiringiye batante. Wiringiye bamuyomba. Wiringiye bashangaze. Wiringiye abakomeye wa data we. Muri iki gihe umuntu wese ni ukwirwanaho. Mbwira mugenzi ngo umuntu wese ni ukwirwanaho. Ni ukwirwanaho. Umugore igihe inzara ateraga i Samariya ngo abagore babiri babonye inzara ikomeye barangije bahuza inama bahujije inama umwara bose bari bafite abana batoya Umwe aravuga ati rero aho kugira ngo twishwe n'inzara twarabyaye dufite abana reka dufate umwana umwe tubanze tumuteke tumurye ejo nanjye tuzateka uwanjye
Umugore angira abura ubwenge, abura iki? Abura iki? Abura ubwenge abanza afatuwe, baramubaga, baramuteka, baramurya. Bamaze kumurya rero. Ngo nkeje umugore bariye umwana. Aragenda abwira mugenzi we aramya turabizi ko uwangeje twamuriye none nawe za nuwange tugira gute tumurye murangara barabarye namamwegira ndababwiza ukuri ni murangara barabarya mbwira mugenzi ngirinde kurangara yakombwira ngo uri boss boss wahe ni murangara baragira gute barabarya Ngumugore rero agira ubwenge aravuga ati nubwo twari iwawe uwanjye nacyamukunze ntago ndi bumuguhe wararangaye uwawe turamurya none uwanjye ndumva nkimukunze ntago namutanga ngo tumurye aho nimukomera Imana amashyi njyewe ngo ntago mugaye si mugaye koko yakomeye ku mwana we undi arangira abura ubwenge kuki atihanganye bimucanze bamwimye banze bamwimye umwana wabo ngo bamurye arangije ajya imbere y'umwami ajya kurega ngo agiye kurega hagiye kurega asanga nabo byabacanze asanga umwami nawe byagize gute byamucanze nawe byamuyobeye ngo agituruka hari umwami baramubonye ngo kandi umwami nawe ngo kumbugaye nta kintu yari afite n'amatungo ye inzara arigize gute yari imeze nabi ngo akimwitegereza umwami aramubwira ati wa mugore we uje kugira ngo nkugirire nte ugira ngo witeka natakurengera ibyo kukurengera ndabikura ibyo kukurengera ndabikura ku mbuga yanjye kandi mbuga yanjye ntakiriho n'amatungo yanjye yabuze icyarya none uraje ngo nkurengere hamwe ati ntacyo mfite cyo kukurengera uwiteka natakurengera ibyo kukurengera ndabikura nawe byari byamuyobeye kandi ari umwami nawe ari iki mbwira mugenzi ngo hanga amaso umwami Yesu muri iki gihe n'ahandi uri bukuru ubutabazi n'umbwira ngo ufite imiryango ikomeye ibyo ntubimbwire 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 ngo ufite abazagushyigikira nabo hari ibyabayobeye nabo babuze uko bigenza hari umugabo w'inshuti yanjye arakantu kanyigishije ejobundi yambwiye ati shari ku itariki 20 nzakohereza ati amarampamagara ati igihe cya ati y'amafaranga nawehereje ngiye kuyafata mbona yahinduye aho kugira ngo ampe amafaranga yampaye imyenda y'abana kuko ari umucuruzi w'imyenda mwari aho kugira ngo ampe se nkane umugabo yanyemereye yampaye imyenda y'iki kandi nge sinari nkeneye imyenda nari nkeneye amafaranga nsanga yateye imibare nsanga we yabiteye imibare avati izi note ntabwo nsanga neza ngiye arampfunyikira ariko nyine ariko ngeze mu rugo mbona madamu abonye imyenda mishyashya myiza mbona arishimye waranezerewe ariko njye kubona nifitiye akabazo nashaka kuyakoresha ngewe natashye numva ndi kwiciraguraho mva nari komana koko mana nsanga hari icyo Imana ishaka muyimpera icyubahiro buriya reka mbabwire iyo twahanze amaso Yesu ntabwo dukorwa n'iki n'isoni muyobozi nashaka kwishyurira inzu ngira ngo nongeranye na nyiri inzu namubwiye ngo nzaguha amafaranga ku itariki 20 nyiri inzu abyiteguye nanjye mbona yatariki irageze ariko hari ikimenyetso nahise mbona buryo uhanze amaso Yesu hari ukuntu abigenza mukomera amashyi hari ukuntu Yesu abigenza hari ikimenyetso nahise mbona mbere y'uko ninjira muri icyo kibazo nagiye kumva numva umuntu w'inshuti yanjye arahamagaye ati shari ati wa mukecuru w'inshuti yawe ati hari ahantu yakuye udufaranga yambwiye ngo nze kuguha 50 mirongo ingahe umva guhanga amaso izasenkane niringiye naho Imana yabonye ko ntazo ndi bubone ariko mwamereye kuri Imana ari ukuntu ibigenza iyo twabaye amaso ntabwo wemera ko dukorwa n'iki ubu maze kwizera Imana ari ukuntu Imana itwigiye ariko ukanga ukayibona naho zasenkane ndanabihima kugira ngo ntaze kuyakoresha nyafata ku mugoro ko mu rugo nari mfite andi naho Imana iragira ngo inyigishe neza
aho niringinye reka ko nta gisubizo kigize gute gihari ahubwo igisubizo kiri muri Kristo mukomera amashyi ibisubizo byacu biri muri Kristo Yesu ubwo zasenga nizo nahise mfata mbonye hahandi byanze ngo nanyara ko natangiye kwimeza neza ariko mana yowe natangiye kwimeza neza ninatangiye kwimeza neza mbwira umugore nshandi rwose ntasaga kure tugenanye nawe nyine rero kuntu wigenza madamu natangiye kugira murara akoje kubona mbona imibare yangira pangutse bigaragara ko ushobora kwizera umuntu cyangwa kwizera umuryango ibyo wizeye byose bigapfa ubusa ariko iyo wizeye Yesu haleluya Yesu ntagajya hemukira abantu be yamafaranga se nyafata nyongeraho ndajyanishyura nyirinzi ariko ikibazo ndagisigarana mutima hantu bari bantumiye mu ijyojoro bagiye kubona unasharire nta mbaraga mfite naho ndi kwibaza uko babigenjeje ese mana nari nkeneye imyenda buriya cyane nari nkeneye zirasenka nari nkeneye imyenda nshareye ko tubona nta murare ufite byagenze bite ntimubyihorere ntindize hari ukuntu Imana ikwigisha ku tuntu duto ariko kugira ngo uyimenye hari ukuntu twigishiza kuri duto no duto ariko mwavuze ngo amina ariko ukayimenya ukwira guhanga amaso Kristo kuko niho hari iki igisubizo haleluya ariko ikintu cyabimbwiye yahise ambwira harambwira ati ibindi tuzavugana mu minsi iri imbere ibindi tuzagira gute bene data mutizeye Yesu no gupfa mwapfa nimutizera Yesu muri iki gihe reka nene nkavuge neza nimutizera Yesu muri iki gihe no gupfa murapfa ahandi hantu hagukiza uretse kuri Kristo nimwubura amaso muri ibyo ari by'abanko mana nduburira amaso yanjye ku misozi mbe gutabarwa kwanjye kwavahe ariko ahita arimbara abanko gutabarwa kwanjye kuva ku mana yaremye ijuru n'iki n'isi we gutabarwa kwawe kuzavahe ko mutansubiza nabasinzirije ngiye gusenga nsoza ibyo mbabwira ndabizi neza ninumaranye imyaka nkora ubushakashatsi n'ahandi igisubizo cyanyu kiri iyo wiringiye umuntu araguhemukira ariko iyo wizeye Yesu ntashobora kuguhemukira kandi yambwiye ngo n'uyu munsi namwe ntago ari bubahemukire hari icyo agiye gukora ku buzima bwanyu ari kumbwira ngo uyu munsi araca agasuzuguro k'abadayimoni ku chateau pifarga renonce borga genda mushimire abamushimira nimuhereze icyubahiro Yesu ni mwiza ni mwiza Yesu ni mbira mugeze ngo Yesu ni mwiza. Yesu ni abari farga. Yesu ni mwiza. Ariko haleluya. Ubwo siyo ngomeza nkamuha iyo mba narahanze amaso uwo muntu. Nyina inzu ntituba twararebanye nabi. Ariko umugisha nagize ariko hari ukuntu ikijya kubibanye na Yesu neza. Wumva hari akana arimo kuganiriza. Muri ako gahe kuko ntahandi nongiye kubona amafaranga. Numvaga nta yindi nzira ndi kubonamo. Nihase gusenga. Yasengesho rero nibyo ryabyayo ngawe mpita nongera nishyura inzu iyo mba narangaye se udasenze no gupfa wapfa utegera Imana muri iki gihe ndabeshya muyobozi nimusenge mere ikiganza mugenzi umbye ati senga ntambwira ngo urakaze haleluya Mana ishimwe Danyeli naravuze ngo mpanga amaso umwami Imana yanjye mushakisha gusenga no kwiriza iki ubusa nambara ibigunira ningingo witeka Imana yanjye nyaturira ibyaha byanjye ndetse n'iby'ubwoko bw'iwacu harimo arayisengera iki arimo arayisaba iki arimo araturira iki ni ikibazo afite kitamworoheye nk'uko nawe uyu munsi ufite ikibazo kitakoroheye yaramaze kumunyagano mu gihugu cyae kibaburoni biratubwira ngo Daniel asome igitabo ngo akimara kugisoma kimusobanura imibare w'imyaka Yerusalemu azamara hagize gute hashenywe ngo abaza asanga ni imyaka 70 Daniel ibaza tubungiye kuzamara imyaka 70 yose ndi umunyagano igihugu cyacu cyose cyarasenyutse cyarabaye amatongo koko bimutera agahinda mu mutima
kuko nawe uyu munsi ari byaguteye agahinda byakuzanye imbere y'iki y'Imana ariko nimba waje neza uyu munsi ntabwo uri butaho uko washe yikomera amashi ntabwo utaha uko waje Danyari ngo akimara kuyihanga wa maso ngo ayisimuhe igisubizo imusobanura iby'iyo myaka ari yabo yari yasomye mu gitabo icyambere arabaga imyaka afite akongeraho imyaka 70 kavati nzapfira mu gihugu kitari wacu nzapfa ndi umunyagano pe akareba n'ukuntu batatanye ubwoko bwabo bwose bwatatane mu mahanga akibaza ati koko tuzamara imyaka yose turi abanyagano mu bindi bihugu twaratatanye aravuga ati ko namenye ko Imana ishobora byose ngiye kuyegera igira ukuntu ibigenza uyu munsi namwe witeka agira uko abigenza abari maso mumvugire ngo amina uyu munsi muri karugira muyabazi wanje Imana igira uko ibigenza abayifitiye icyizere mutere haleluya Imana igira uko ibigenza igira uko ibigenza Imana igira uko ibigenza ndumva nyifitiye icyizere mu rwego rwo hejuru Mumvugira ngo amina ariko Imana bunyifitiye icyizere nyabwira ngo zisoni ngiye kumara imyaka hafi irenga 9 ndi umugabo njyaye 4 nubatse urugo banseka bavatura urugo ruzamara 2 wowe byashoboka bite muri rwana bibiliya n'igitabo cy'indirimbo ngiye mu misozi ngiye mu mashyamba ngiye mu nsengero Naho ndi gukurikirana umuhamagaro w'Imana. Niya gusenga Imana ikambyira ati mwana wanjye. Nta kindi nguhera agakiza n'ukugira ngo uzankorere. Irongera ijambo imbwira ijambo rikomeye. Irambwira ati mwana wanjye, banza ushaka ubwami bwanjye no gukiranuka kwanjye. Ibindi byose nzagira gute? Nzabiko. Bundi kugira ngo Imana ikubone, umwe yaravuze ngo kugira ngo iguhombe. Iremerika guhombya. Uri Amerika guhombya niho Pawulo yavuze aravuga ngo ibyarinda muyanje nabihinduye iki igihombo kubwa kuronka nde Kristo mukomere Yesu amashi hari giye bangombwa ibintu ntibyemere Imana ifite ikizira gute ishaka aha ni umwe yaririmbye niho umwe yavuze ijambo rivanga Imana igucunda igushaka miki amavuta ubi Imana imira bashakamo amavuta yemwe bantu muri muri situasiyo irimira bashaka miki amavuta Nigeze mbona kera umukecuru umwe agiye mu cyumba aratwirukana twari mu rugo rugo aratwirukana mbona afashe amata ayashyize mu gisabo nge sinari nzi uko bacunda afata amata ashyira hehe mu gisabo kwa ko yari yatwirukana tuyo twumva twumva ibintu biravuga nahari gucunda amata ari kugira ngo yabyazemo iki amavuta ubwo buzima ntago Imana ikwanga iragira ngo ikubonemo umusaruro tera haleluya ubwo bukene rugira ngo Imana irakwanga ahubwira imira kubyazamo iki umusaruro kubwo kwihangana kwanje muri ubwo buzima banseka uyu munsi abansekaga ntacyo barimo bandusha abansekaga benshi basigaye mu tubari basigaye mu matabi basigaye mu ngeso mbi none uyu munsi barambona Mumva aravuze ngo pasteri uwizina ryarahindutse asigaye nitwa pasteri mukomere Yesu amashyi buriya twakurikiye Imana nta gihombo nta gihombo kandi ubu tuvugana hari agaciro mfite ariko haleluya iyo wakurikiye Yesu ukamuhangaho amaso ntagagukurira amaho ntagukurira ki maho uwizina ryarahindutse Undi kwitwa papa mucyo. Ndi kwitwa papa Reyira. Ndi kwitwa papiani. Ndi kwitwa papa Manzi. Ayo ni amazina y'abana banjye. Ku muntu utarushobe no kwitungira muri uyu mujyi wa Kigali. Ku muntu wakoraga akazi ko mu rugo. Iyo wakurikiye Yesu amateka arahindura. Unambaye congo. Nayaga nambara ibiti bitirano. Yabandi bankuburiye simeruka kwambara umwenda uko nakuburiwe mukomere Yesu amashi yabanje na Yesu neza hari ukuntu abigenza Yesu yavuze ngo nimwe mwagumanye nanjye mwihanganana nanjye mu byo nageragejwemo igisigaye mbabiciye ikamba ry'ubugingo ubusigaye urumva muri njye ndi umukire mwari simbe Kama bwira ukuntu nsigaye numva ndi umukire sinabwe hano mvuka
Ibuka kuruyanza no hantu bashize ibitaro by'amaso. Mukagarika hantu bita ku muganza. Mumvugire ngo amenye. Naharwari imvunja. Matambika ibirenge. Bakajya birwa bandirimba ngo mavunja avuna ibikwasi. Inzembe zigataraka. Banyise n'ibindi bizina nashaka kuvugira. Ndibuka bampandura. Bahereye kwihwa. Ihwa rirananirana. Bajya ku rushinge, urushinge biranga. Bajya ku gikwasi, bahanduza igikwasi. Mana we, bahanduza igikwasi kikagorama. Bajya ku ruhindu, barahandura nabwo biranga. Bava ku ruhindu. Biga ubwenge bwo kunshyira mu bisogororo. Ngo nge ndambika ibirenge mu bisogororo. Ndashimira Yesu ko naruka gukanagira mu bisogororo. Mwebwe muraho. Harya tubabwira reka mabwiza ukuri Yesu yaravuze ngo nibatizezwe ari byo mvuga imirimo nkora ubwayo igira gute irampamya mumvugire ngo amina imirimo Yesu akora igira gute iramuhamya ibyo akora biramuhamya none Charles murabona nambaye congo nta nubwo wamenya ko nigeze ndwara imvunja ubu nkuyemo mwakumirwa niyo mabwira ngo nsige numva narabaye umukire nta nubwo wamenya ko nigeze ndwara izo mvunja Musumwe zizeze kunyica ama imvura ari yaguye intoki zarushye ko nazo zazifite imvunja nkanda nkajya nshakisha kanonko nakwishimisha ako nkozo kose kakakubereye iwacu ari igitaka kinombe ako nkozo kose kagahita gasaya ndishima biranga none Charles wa data we mwakomeye umwama amasha ariko mwakomeye ariko reka amabwiza ukuri mwamvugiye ngo amina ariko Yesu wacu ariwo Yesu arakora Yesu arakora ahubwo ari mu muhanga w'iki amaso urakoze rata mwavuze ngamina ariko none share ndikurara muri supanete ndikurara muri matora harara mwikuvureri sinibyo gusa na madamu turi kumwe ubu imbeho yarashize none mumbyira ngo nda numva nimwe mu byange nge nzamuhanga aho iki amaso nihuse cyane ariko mwavuze ngamina impamvu akantu nkavuze imbeho yaranyishe mu gitondo ndi wacu madamu mama kajaza nabaga niyorosha gatengeke Najya kumva nkumva mu gitondo saa kumi agiye guca inshuro nkumva arambye ngo mpana agatenge kanje ngo swa azakugurire akawe muri izo saa kumi n'imwe za mu gitondo nkasigara nikubye ndyamye ku ideye none Charles iyo ndyamye muri matora mudahaye ariko mwabwe barokore we ntabwo ndi kubumva muri iyi minsi ntabwo ndi kubashyikira mwibereye mu byanyu ariko abantu bafite kwizera Yesu mutere haleluya nabizeye Yesu bumva ari uzabatabara sinibyo gusa nane share ndicara mu ntebe nanjye sejemu simwabonye se ko nicara hariya umunsi umuntu wari urwaye imvunja ariko ndashimira Yesu ndashimira Yesu ndashimira Yesu ndashimira Yesu yavuze aranakora kandi ni tasarembye avangu nisitagira imirizo imana igize ikoma iki isasi none akazi ko mu rugo nakavuyemo undi kumwe na madamu mumvugire ngo amina ndi kwije amevangu hanga amaso umwami Yesu Elisa nihuse kujya ndase ku ntego Elisa murabizi ngo abana bahanuzi baramubwiye ariko Elisa we wabuze ku imunsi shobuja hari bugukurweho ngo Elisa arangira aba ati nimuceceke nabimenye nimuceceke mugira mugeze ati ceceka nabimenye Mubwire se wabimenye iki se mubwire ati ceceka nanye nabimenye ariko mwavuze ngamina ngo wabuze kwimuza shobuja ari bugukurweho ngo arisabwira abana hanuzi arabwira ati nimuceceke nagize gute nabimenye ngo ajye kubona bona shebuja Eliya ngwira ariko ngwira mfuti yanjye tutanga urugero nsoze ngwino hano ariko ufite ubwoba ariko mwavuze ngamina uyu ne Eliya ubwo nyenderisa ngo ajye kubona bona Shebuja ntamwitayeho kubera ko amakuru yari afite aravuga ati nange ikintu ngiye gukora databuja nta ari bujye hose ndamukurikira mpaka kuko amakuru ndayafite abafite amakuru mutere haleluya ahajya hose ndamukurikira mpaka Eliya yatera intambwe Eliya yatera intambwe Elisa nakamugendaho Eliya yatera intambwe Elisa akamugendaho naho afite amakuru ari guhanga amaso shebuja kugira ngo shebuja atamucika ariko mwavuze ngo amina byagera hagati Eliya akabwira umugaragu akamata ariko wasigaye kuwiteka ntumye iyo ariko wasigaye Elisa akamubwira ateregaho muri uyu munsi turagendana igihe wahereye unsiga uyu munsi amakuru ndayafite uyu munsi turagira gute
turagendana naha makuru arayafite ariko mwavuze ngamena ngo arisa shebuje ari yango ageza ahana bona birakomeye harabatuye umugaragu wanje kumusiga gutyo gusa ndabana bitagize gute bitoroshye mumvugira ngamena ngo arangira aramubwira tumva nkubwishye umva nkubwira ariko imana iranavuga muyikomera amashyi yo tunuye umunsi irimo iravuga muri riteraniro irashaka guca agasuzuguro k'abadayimoni ngo yari yatera intambwe Elisa akamugenda ageze aramubwira tumva rero nkubwire Elisa uyu munsi ndashaka kugenda muvuge ngamene none nsaba ikintu nsaba icyo ushaka cyose ndagira gute ndakiguha ndagira gute uyu munsi nawe usaba icyo ushaka Yesu arakiguha abitegwe gusaba nimuvuge ngo amene uyu munsi nawe usaba icyo ushaka Yesu aragira gute abitegwe gusaba mutere haleluya byarangiye ngo ariya ariko mwavuze ngamene ngo Elisa aramubwira ati ikintu ngusabye ni kimwe ndashaka kundaga imigabane ibiri y'umwuka ukubamo Elisa aramubwira ati usabye ikintu kigize gute gikomeye ariko amubwira ijambo rikomeye akamuha aramubwira ati kwambereye umugaragu mwiza ukimbona nkigukurwaho ukimbona nkigukurwaho birakubera uko wizeye nawe uyu munsi bikubera uko wizeye muri karugira bibabera uko mwizeye bayobozi banjye bitubera uko twizeye mutere haleluya bikubera uko ugize gute wizeye ngo birangiye ngo igare ryo gutwara risa riba riramanutse muvugire ngame ryo gutwara rishya ngo riba rigize gute riramanutse ngo ariko mbere ko rimanuka haje umuyaga mwinshi urimo na serwakira serwakira biraje kandi serwakira bibamo ibitokoza byinshi ibamutubuye ibamumusenyi ariko Elisa bitewe n'icyo ashaka yihanganira umuyaga yihanganira imisenyi irimo umuyaga yihanganira amabuye arihangana avuga ati uyu munsi ndahanga amaso databuja ntabwo databuja ari bucike icyo namusabye ntarakibona mumvugire ngo amina ariko yari yara yampaye ntagashaka kugenda ariko haleluya ngo arangije ngiye gusoza ariko haleluya ngo igare ryo ryamanutse ariko Eliya Elisa aragumya aratumbira tumbira Yesu wenyine niwe gisubizo tumbira Yesu wenyine niwe gisubizo mumvugire ngo amina ngo byarangiye ngo birangiye ngo igare rimanutse Elisa kubwo kwihangana yihangana imiyaga imutokoza umwe yaravuze ngo usoroma ariko mwavuze ngamina usoroma imusumba yihangana ibigize gute ibimutokoza mbwira mugeze ngo nawe ihangane Yesu araje abigenze neza Yesu araje abigenze neza ngo nibwo agiye kubona abona umwitero uramanutse muvuge ngo umwitero ngo agiye kubona umwitero ugize gute umwitero ugira gute ngaya yari ariko mwavuze ngamina ngo yari ihangane mukecu ngo yari yagiye kuva ngo yagiye kuzamuka yibuka ko icyo se icyo umugaragu yamusabye atagisize ngo ahita urekurira mu kirere agira gute ngo urekurira mu kirere mumvugira ngo amina ariko ngo akiwurekura we Elisa itafata umwitero uyu munsi nawe ufate ku mwitero Yesu ari umwitero aje kuguha mwiritero Yesu aje gutanga imyitero byarabayobeye byarabacanze ariko abari maso ari imyitero Yesu agiye kubaha Yesu agiye guhindura amateka yariho data wa twese we hari amateka Yesu agiye guhindura muzabaza amakuru Elisa akimara gufata umwitero ubuzima bwahise buhinduka icyambere Elisa ari umuhinzi yahamagawe ari umuhinzi ahingisha inka mu gishanga ariko ngo uhera umunsi ntago ngiye kumuhinza ngo ahubwo ajya agaguruka imbaraga z'Uwiteka ngo zamuzaga agacebura akaguruka ngo yakoze ibitangaza biruta ibya shebuja igitangaza cya nyuma Elisa yakoze ngo umunsi umwe arapfuye aho bamushyinguye mumvugire ngo amina ariko ngo hitura intumbi ngo intumbi ako kanya ihita izuka kubwe ariko mwavuze ngo amina ubaye amasaha tubaye maso hari ikintu Imana yadukorera ngiye gusenga wowe uhanze amaso nde twebwe umugisha dufite uruterisi muvuga ngo dufite uruterisi mekigano mugiye ngo twebwe dufite databuja uruterisi dufite databuja uruteriya uruteriya ninde ni Yesu ngo muhereze icyubahiro umwami wacu ni Yesu niwe databuja kandi azi intege nke zacu reka mbabwire ndashaka gusoza ariko icyo dusabwa ni uguhanga amaso Yesu hanga amaso umwami wacu nanjye muhanze amaso hari ibyo yambwiye kandi yarambye ngo nimbe maso kugira ngo abinsohoreze mumvugire ngo amina ariko utamuhanzeho amaso ntacyo wamukuraho rero nimba wiringiye abana kari uhanzeho amaso kabuhanze abansi abakomeye bo mu isi urabeho ugiye gusezererwa amara masa
ariko abahanze amaso Yesu bagiye kongera babeho, ubuzima bugiye guhinduka, amateka agiye guhinduka, abahanze amaso Yesu. Ariko mwavuze ngo amina, sinjya mbwira abantu ijambo ritandimo, mumvugire ngo amina ariko.